Mu by'ukuri kubona amafaranga si ibintu byoroshye. Abantu benshi bakora imyaka myinshi bagahanga imirimo, bamwe bagatsindira amahirwe atunguranye, ariko ntabwo ari benshi bagumana amafaranga iyo bamaze kuyabona. Ese ibi bintu biterwa n'iki? Kuba umuntu yabona amafaranga ariko akaba adashobora kuyagumana. Hari ukuri kugoye kwemera. Benshi mu babonye amafaranga menshi nyuma y'igihe gitoya baba bayamaze cyangwa bayataye mu bitari ngombwa. Ugasanga barabaye ba miliyoneri icyumweru kimwe, nyuma y'ukwezi kumwe bakaba babaye zero cyangwa se nyuma y'igihe runaka. Iyo ubonye amafaranga n'ibishuko byo kuyatwara bihita biza nk'imvura, bikaba byinshi. Urugero nk'inshuti, abantu mwasangiraga, amasoko, imishinga, ibyifuzo byose bikiyongera. Niyo mpamvu muri iyi video tugiye kubabwira inama 10 z'ingenzi z'uko warinda amafaranga yawe mu gihe wamaze kuyabona. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi chaîne, kanda subscribe, ukore like, wandike muri comment uduhe igitekerezo cy'ibyo twazavugaho ubutaha, cyangwa se unatubwira ibyo twanoza, cyangwa se munatugira inama aho mubona biri ngombwa. Inama ya mbere: emera ko amafaranga ubonye atari ikintu gikomeye ubonye kitazashira. Hari abantu baba bumva yuko amafaranga babonye ari ikintu gikomeye gishobora kubakemurira ibibazo byose bafite, bagahita bayasesagura kuko bayatekereza ko ari nk'ikintu kidasanzwe, ari amahirwe babonye yo guhita bakoresha ako kanya. Ariko mu by'ukuri ayo mafaranga iyo uyabonye ntabwo ari umwanya wo kuyakoresha uko wiboneye. Ni amahirwe uba ubonye yo kugira ngo wubake ejo hazaza hawe. Niba watsindiye miliyoni y'amanyarwanda cyangwa se 100,000 cyangwa 500,000, wiyafata nk'ayo kwinezeza, ahubwo yafate nk'isambu watsindiye. Ugomba guhinga ukayifata neza, ukayifumbira, ukayikuramo urwiri, kugira ngo ubutaha mu minsi iri imbere izagutunga. Inama ya kabiri: banza uce bugufi, wirinde kwihutira kwerekana ko wayabonye. Hari abantu babona amafaranga bakumva ko ikintu cya mbere bagomba gukora ari ukwereka abantu bose ko ayo mafaranga bayabonye, bagatangira kugura ibintu bihenze, bagahita bapanga kwimuka bakava aho bari, bagahita bereka inshuti zabo ko hari urwego runaka bavuyeho bakajya ku rundi rwego. Iryo ni ikosa rikomeye uba ubukoze, kuko iyo umaze kubyerekana gutyo, icyo gihe amafaranga yawe agupfira ubusa. Niyo mpamvu uba ugomba kwitonda cyane iyo wamaze kubona amafaranga. Amafaranga arapfa, ariko kwiyerekana byo birica. Amafaranga ashobora kugucika, ariko kwiyerekana byo birica. Abafite ubwenge bafite ikintu cyinshi bakuye muri iryo jambo. Inama ya gatatu: tekereza ku ntego z'igihe kirekire mbere y'ibyo kwishimisha. Niba ubonye amafaranga, panga ikintu cy'igihe kirekire kiramba, kitari icy'ako kanya. Utekereze utese mu myaka 5 ndifuza kugera kuki, ese mu myaka 10 ndifuza kugera kuki. Ntibikwiye ko umuntu ukiri muto atangira gufata amafaranga nk'aho agomba kwiyamarira kuri byeri, nk'aho agomba kwiyamarira mu myambaro, nk'aho agomba kwiyamarira muri betting n'ibindi byinshi. Fata agatabo cyangwa se ikayi, wandikemo intego zawe z'umwaka, maze mbere yo gukoresha amafaranga urebe niba ibyo ukora bihura n'izo ntego.
Inama ya kane, gira konti ebyiri. Hari abantu bagira konti, amafaranga yose abonye akayaverisa kuri iyo konti. Igihe habonetse ikibazo runaka agahita agenda agafata ya mafaranga akayakemuza ikibazo. Ni byiza kuko amafaranga aragutabaye, ariko biba byiza kurushaho iyo ufite konti ebyiri. Konti imwe yo gushyiraho amafaranga yo gukemura ikibazo igihe kibaye, noneho ukagira na konti iri bloke cyangwa se ifunze udafiteho uburenganzira mu gihe runaka. Nk'ubu ngubu ukaba ushobora kuvuga uti ngewe iyi konti nzayigiraho uburenganzira mu myaka 2 cyangwa 3, kandi iyo konti aba ari nziza kuko barakungukira, baguha inyungu. Ayo mafaranga rero ntabwo ushobora kuyakoraho. Niba warihaye intego z'imyaka 5, ayo mafaranga ukayabroka mu gihe runaka, bituma amafaranga yawe utayasesagura mu gihe uri kubona nta mishinga ufite yo guhita ushoramo. Inama ya gatanu, shyiraho imipaka ntarengwa ku bintu usanzwe ukoresha. Ntugashidikanye, amafaranga menshi apfira mu tuntu duto. Urugero, kunywa icyayi, kugura megabayiti za buri gihe, utuntu twinshi ugenda ugura, guhura na bagenzi bawe mukanywa icupa. Kuba mvuze ibisuko bidakenewe, ariko niba uhuye na mugenzi wawe hari ingeso yateye mu bantu, yakubona kuko azi yuko wabonye amafaranga, ati ngurira agacupa, ngurira akantu, gira gutya. Twa dufaranga twose ugenda utakaza, uguze mitunyu, uguze megabayiti, buri munsi uguze icyayi. Reka dufate urugero wenda ko buri munsi ukoresheje amafaranga 500 unywa icyayi. Uvuga ngo mu kwezi uzaba ukoresheje ibihumbi 15. Ibyo ndabivuga ku rwego rw'abantu baciriritse, kuko hari n'umuntu ukoresha ibihumbi 100 ku munsi. Narenga akaba yajya muri hoteli agakoresha na miliyoni 5. Ibyo ngibyo ni ku bantu bayafite, ariko ngewe ndatanga inama ku bantu bakeneye kubaka ejo habo hazaza kandi badafite ubushobozi. Ya mafaranga rero ukoresha buri munsi ushobora kuba utekereza ngo ni makeya, ariko uyakoreye total ku mwaka usanga warakoresheje amafaranga menshi mu bintu bisa naho bidafite akamaro, kandi uyateranyije wasanga ari umubare mwinshi. Inama rero icyo wakora, fata igihe urebe neza uburyo ukoresha amafaranga mu buzima bwa buri munsi, hanyuma noneho wihe intego, wandike ibyo ukeneye uzajya ukoresha, hanyuma andi uyasevinge. Inama ya gatandatu, wige gushora amafaranga mu bintu bishobora kugutunga ejo hazaza. Ushobora kuba utazi byinshi kuri business, ariko hari aho ushobora gushyira amafaranga yawe akakubyarira andi. Urugero, niba utuye ku muhanda, ushobora kuba ufite ibihumbi 100 cyangwa ibihumbi 150, ukareba abantu bacuruza ibirayi. Ni urugero dufashe, ukareba abantu bacuruza ibirayi cyangwa se abahinzi b'ibirayi. Niba umufuka w'ibirayi ari ibihumbi 50, akawukuzanira ukayamwishyura, ukawugurisha mu bantu muturanye. Niba uturanye n'isoko, ukawugurisha ibihumbi 50 wenda na 2. Niba ari imifuka 10 uguze, urumva buri mufuka niba wungutseho 2, urumva uhise ubona inyungu y'amafaranga menshi, ukagenda ubikora gutyo. Cyangwa se ushobora gushinga akabari gato niba nta kazi ufite, cyangwa se ugashinga alimentation. Alimentation nta hantu idakenerwa. Ahantu hose ku muhanda hari amashuri, ahantu hari isoko, ahantu hahurira abantu benshi, bakenera kunywa icyayi, bakenera kunywa amata, bakenera umugati. Ibintu nk'ibyo, hari ibintu biba bikenewe ahantu hose. Abantu bakenera umunyu, abantu bakenera isabune, abantu bakenera amakayi,
hari ibintu byinshi ushobora gushyiramo amafaranga yawe bikenerwa. Abantu bakenera kurya buri munsi. Ushobora kudashinga butike ariko ukaba wacuruza ibiribwa mu buryo bworoheje, ugacuruza amakara. Hari utuntu uba ushobora gukora twakubyarira amafaranga mu gihe utuye ahantu heza. Ikindi, shyiraho 20% by'amafaranga wabonye uyashore mu kintu kitazahita kirangira ako kanya. Inama ya 7, gabanya gutega cyangwa se ugabanye gutega ku bandi ibyo ukwiye kwiyishyurira. Iyo umaze kugira amafaranga, abantu benshi baba bashaka kuba inshuti yabo. Abantu bakavuga bati runaka afite amafaranga, bakagutumira mu bukwe, bakashaka no kukugira umuntu ubacungira imari yabo. Icyo gihe rero burya uzamenye yuko niba abantu bari kukugirira ibyizere bingana gutyo, icyo gihe uzamenye ko uri no muri risk. Amafaranga yabo uri gucunga ashobora kukugwaho, nayo wari ufite ukayabura. Ikindi, iyo ugize inshuti nyinshi kubera amafaranga, birangira zikumazeho ya mafaranga. Ngaho ibirori bya buri munsi uratwerereye, ngaho murasohotse murakenera gukonsoma. Kugira inshuti si bibi, ariko inshuti ziratuma utakaza amafaranga gusa, zitarakwigisha uburyo bwo kuyabona. Izo nta nshuti zirimo. Icyiza ni uko wazireka. Ikindi, iga uko wakoresha amafaranga yawe. Ubundi amafaranga, abakire bamaze kugera iyo bagera, ntabwo bo bakorera amafaranga. Ahubwo iyo amaze gukorera amafaranga ayafite, ya mafaranga aramukorera. Ubwo rero fata amafaranga nk'umukozi, ugira ibyo yashoramo, iyo agukorere, hanyuma noneho wige uko amafaranga abikwa, uko akora ku isoko, uko wakoresha bije, nuko wakwirinda amadeni. Amadeni biri mu bintu bikenesha abantu. Icyo kintu nacyo rero uba ugomba guhangana nacyo, ukamenya ukuntu wirinda amadeni. Uramutse ukoze bije ya buri kwezi, wamenya amafaranga ashobora gutakara kandi ntacyo bigutwara. Inama ya 9, ntugakora ibintu uko abandi babikora. Kwigira ku bandi ni byiza, ariko akenshi iyo umuntu abonye amafaranga akayakoresha nk'uko yajyaga akoresha igiceri cy'100, usanga ayashize mu gihe gitoya, ugasanga amafaranga arashize. Hindura imitekerereze. Si ngombwa ko byose ubitangaho amafaranga. Hari igihe no gutegereza umunsi umwe cyangwa gushishoza bigufasha. Fata icyemezo cyo kutongera gusubira inyuma. Iki kintu reka tugishinge hagati. Iyo ubonye amafaranga ni amahirwe uba ubonye. Iyo ubonye amahirwe ntuyakoreshe neza, ashobora kutazagaruka. Fata icyemezo ko amafaranga wabonye agomba kubaka ejo hawe, si ukugira ngo akubesheho uwo munsi. Hanyuma wandike mu mutwe wawe no mu mutima ibi bintu tubabwiye, kuko iyo ubonye amahirwe ukabona amafaranga, aho ngaho niho urugendo ruba rutangiye, ntabwo aribwo ruba rurangiye. Rero ndagushimiye kuba wankurikiranye ukumva izi nama 10 kugera ku musozo. Niba warigeze kubona amafaranga cyangwa uteganya kuzayabona vuba, izi nama zizagufasha kuyabungabunga no kutazisanga uri gusabiriza mu gihe gito. Andika muri comment ni iyihe nama mu nama twavuze, ni iyihe nama wumvise ari ingenzi mu nama twavuze, ni iyihe yagushimishije ikaba igufunguye amaso. Ikindi, ntiwibagirwe gukanda subscribe niba utari wayikanda. Subscribe ituma channel yacu izamuka. Wakanda like
tukabona yuko ibiganiro byacu babikunze, wakora share bagenzi bawe nabo ukabibagezaho bakumva ikiganiro twakoze. Wajya muri comment ukandikamo igitekerezo, ukaba watwungura ibitekerezo bijyanye n'ibyo twatangaje, cyangwa se ukaba watwungura n'inama, cyangwa se ugaduha n'igitekerezo cya poste twazashyiraho ubutaha nabwo tuzabagenera ikiganiro kivuga ku mafaranga. Ibiganiro byiza hano kuri Unguka Ubumenyi Post nakagaruka. Murakoze kudukurikira, Imana ibahe umugisha.